into my eyes, you will see what you mean to me. Search your heart, search your soul. Everything I do it for you. Look into your eyes. Thank you.
kuramira maze agati gaturike maze intera ikomeze dushimye imana kuko abashyitsi twari dutegereje bageze hano none bashyitsi bahire turabashimiye dushimana imana abarinze mu rugendo none aka kanya ntabwo ari twe twigize dufite nyagasani udusigasiye isunzu usango ry'ibyiza tugiye kumusaba kugira ngo aze adususurutse maze umususurumbire nagira ngo nabandi bigire hejuru noneho twiyegereze iyo mana yacu kugira ngo itaramane natwe mana igira neza tugushimiye urukundo rwawe tugushimiye ubudahemwa bwawe tugushimiye ko warinze abashyitsi bacu bakaba bageze hano natwe mana igera urayizi uyu munsi wari uwuzi none turagusabye ngo uduhe umugisha uzubane natwe maze udususurutse byose tubyambaje mu izina ry'umwana wakunda Yesu Kristo amen murakoze cyane imana iri kumwe natwe kandi muraza kubibona njye mpagaze imbere yanyu nagizwe umutoni n'uyu muryango ariko nyamara ntabwo ari njye mfata ijambo ryo kwakira abashyitsi njyewe mfite nanjye abandi ngwa mu ntege bashobora kuba barahawe ubwo butware bwo kwakira abashyitsi baje baganura urugo cyane ko iyi nkera yagombaga kubonekamo abantu ndetse benshi kandi b'inshuti z'akadasohoka reka rero ntizimbye mpe abankuriye maze bakire abashyitsi murakoze muraho muzeze muraho neza amakuru amakuru bagira ngo rero tubahe ikaze turamukanye tumaze dushyirana urukumbuzi muraho neza nabahamere amashyi benshi cyane ariko mahaye ikaze n'umuryango wose muri kumwe kugira ngo si ubwa mbere muza muri uyu muryango ariko nagira ngo abadufashe kwakira twe kukwakiriza amagambo gusa banzanire ubuki mbanze nkwakire bose bakiranye neza gutya mu kinyabupfura ndetse kirimo n'urukundo bamenye amashyi menshi cyane ba bantu bo mu gikari baza no kunyakirira n'abandi batuzamurire akazi mbega ko ageze bigarama rwangaramo umurenzi wo ku rwanda mizi umutwe utangira amuze ngo aba yanze gushyira amakenga ati ndi nkera y'abeza tuni icyogere mu kuba ntagume ntabazanye n'icyubahiro mu igogo n'inkubito rutaganirimba rwatamye n'ingenzi bareba rwabo batabazwe gushaka ko utagira imbeho mu nda sanswe niwe nyabusu maze mfura intege mwiza bwanyu mdutira buhose ari hehe ari hehe ari inyange zirusha kwera ari inyamibwa yakuze neza ngwini wacu baragushaka ngwino se nyamuseka
akazi gashoka ize cyiciro cyo kuzesa imihigo tugende ku cyerekezo 20 twahawe nagira ngo wende utaza kubusanya cyangwa no ibyo byose ni abaruje umushyikirano nk'uko tutumira mu bantu bakomeye muri umushyikirano tuwasanzemo natwe twishimiye gufatanya namwe muri iyo nama y'umushyikirano muza kunyemerera ibo basabe akajambo kugira ngo nimubigenderera nishobore kubabwira nanjye icyagenzaga kuki ushaka akajambo ahubwo reka tuguhe umwanya ijambo ryo warizanye ngira ahubwo reka tuguhe umwanya wenda n'iby'umushyikirano ntibijyane se n'umushyikirano byose bijyanye n'umushyikirano tuguhe umwanya ahubwo rwose ijambo ryo wazanye ubwo urutubwire ni mu cyerekezo turi ni koko rero bwana kanigikunze turishimye dushimiye ko dushyikiranye namwe namwe tugasanga buri mwari mu mushyikirano ubwo turahura muri make rero muri uwo mushyikirano hari no akajambo ijambo ryiza cyane ry'urukundo risanzwe riranga imiryango yombi yenda niba hari abatumye bwa mbere twari duturutse mu karere ka Ruhango mu karere ka Muhanga duturutse tuje mu muryango wa Sandra Jeanne Ponce tuzanywe n'ijambo ry'urukundo niyo jambo rero ry'urukundo nashaka ndimo mvuga nagira ngo babwire ko
twazanywe no gusaba umugeni nkuko tubisanzwe tubigenza umuhungu wacu yakunze umukobwa w'umuryango wanyu none tuje kubasaba ko mwamutwemerera niba bikunda ubundi tukakomezanya ibyishimo umugeni twaje gusaba yitwa Claudine Witije ahubwo yose wowe twakoze imaniye tutararangiza uti ngiye gusaba ubwo imuhanga ko mperuka yo vuba kumuca ari umwe wakwitonze tukabanza tukakoze imanira hanyuma ukaza gufata umwanya wo kudusaba ko numva nta kibi hano uri buze kuhakura murakoze cyane wabanza ukitonde iryo simano urarinsabiraho umugeni ntabwo ari ruswa ahubwo ni ituro mbese ituro mwakoreye umukobwa twe tumenyereye gukorera abantu b'abasore ubu habaye byenda ubu ni n'iterambere muri jenda muhanga ariko nayo ndahita mutwara mwene nshya mwene hari abantu bazi gupfundura bazi gupfundura n'uyu bazikoreye bagize ngo agire ngo hari umurusha se napfundure nawe arabimenyereye arabizi nanjye abimenyereye cyane ni mubashimire cyane baradutuye ati ntabwo nahitamo kuko uri umwenzi ukagira n'abaziritsi nibwa zitwaye zose none buriya ubanza none icyavuga cyose cyakemerwa kuko hari uko nyine yigaragaje mubambere amashyi menshi cyane yose ikomereze ku ijambo rega bano bakobwa banjye baragukunda bose nkomeje ijambo ryanjye nuko ndagaragara nagira ngo niba munkundira munyemerere nsabe umugeni ndakwemereye uyu muryango muhe amashyi niba mubyemera nawe usaba umugeni nushaka usabe wicare ubona twagukunze wicare uruhuke nkuko nabibabwiye umuhungu wacu yakundanye n'umukobwa wanyu none barabitubwira twari tuje kugira ngo tubasabe nk'umuryango umugeni nk'uko tumenyereye kubaha ndamusabira kayitani dani witije Claudine rero ngira ngo umuryango uraza kumfasha nta burenganzira atije Claudette Claudine we ngira ngo ukeneye kwirengagiza ubundi se ntuhoranga uretse kwirengagiza ubu ngubu ari mu ofisi ya hari Kabgayi sinzi impamvu warinze kuza kumusaba hano umunyuzeho hose si umuhanga umuntu uri mu ofisi ya ugafata urugendo ukaza ko ariko Claudette we basaba ngira ngo nabo bagenzi banjye babyumva neza pe hano barahari njye ndumva nta kibazo pane pomuseni murakoze cyane erega n'ubundi nabibonye kare ko muraduha n'abandi ari nawe wambwiye ko ubizi ko ari mu ntoki inzira arimo niba ava hajya ahereka baze wenda hano hari abasaza nabo turi kumwe iyo nkuru icyo bayizi ndumva nakunga mu byo mugenzi wanjye avuze ubundi namunyuzeho hariya ndumva ariho hari kumworohera ariko dufite murumuna we mubyemeye niwe twaba kuko we yari hano ruguru nababwiraga hari imodoka twaciye uwo hariya haraguru yari muzanye ariko ubu ngubu nawe kubera ko twari twaje gusaba Claudine nawe tuzaza tumusabe ubutaha nawe twamushimye rwose kandi twamushimiye ko muzaduha n'abandi bageni benshi reka twe tukwemerere usabe wo Claudine mamiye nabyanga na musenyeri ubwo niwe uzigore sibyo murakoze cyane uko utazi ubwiza bw'uwo Claudette nayo igiye kuko ngaho komeza
murakoze cyane ngira ngo abo twazanye abo twagendanye babongera andi mashi menshi cyane ayo ngayo yari make ugereranyije n'ukuntu batwemereye umugeni twashaka ubwo rero ndumva hakurikiraho gusaba ibyangombwa byawe wazanye ibyangombwa by'iki nazanye inzoga ugomba kubimenya neza ngo ntazibonye hanyuma nazanye isuka isuka yo kugira gute se isuka yo guhinga ubwatsi niba n'umuryango wemeye ntaza kwakira ibyangombwa igihe hanyuma nkaza kubibazwa reka mbanze numve niba mwemera ko tumuha umugeni hanyuma duhe n'ibyo byangombwa ariko nibura ijambo rya mbere n'uw'umuryango abicaye babanze barebe hanyuma ibyo bindi ubone kubiduha murakoze sibye mutsi njyewe nanjye nk'umwana wo muri uyu muryango nkurikije amagambo ya musaza avuze rwose twabanza tukanamushimira cyane nimumushimire none se icyo atakoze ni iki bamubwiye ati Claudette murumuna we inde ati njye hariho nahisemo ndetse banamubwira bati yaba wamenyaga ubwiza bwe ariko we yamenye ibanga ko umuryango wacu abakobwa bose ari beza niba rero hari umuntu wumva nyuma y'igikorwa akoze hari imiziro yindi muzitira gutwara uriya mugeni turamuha ijambo iyo ndebera bagira senge si ngombwa rero ko wasanga bareba ntarabacika bwayo umva bapfawe bafashe umugisha we wimare ntabwo muzi atubarize ba nyirasenge ndabona bintu kandi ubundi yosefu abo mbona imbere yanjye ubu nzi ndabona rwose amasengesho y'ikabwenge ngo murayazi arambwiye ariko nabwira ngo mbivugire mu ruhame ngo ntubigire ubwiru ngo ubisakaze hose ngo nta muziro uri muri ya muryango ngo nta n'umwanzi wabatera cyangwa se ngo adutere aturutse iwawe cyangwa natwe amaze n'umwanzi wabatera aturutse iwawe murakoze yose reka niba mbivuge nk'uhagarariye umuryango wa Nepomuseni dusabye umugeni kandi ni na byiza turasanganywe none rero ubwo mu izina ry'umuryango umugeni icyo ukora uko dusanzwe tuziranye mu miryango yacu ntabwo twemereye inkwano y'ugura umutunzi ariko nayo ntiyaba inzitizi uramutse utakinatunze n'ubuntu twabuguhera ariko twe mu muco wacu ntabwo tuguhaye inkwano murakoze cyane ndabashimiye cyane kubera ko mumpaye umugeni muduhaye umugeni twe n'umuryango wacu twazanye ubwo twakurikizaho nka twazizanye niba turabanza kujya kuzireba aho ziragiye aho ziri njye nkurikije ukuntu nkwizera uraza kumbwira amabara yazo ni uko zimeze ntabwo cyangwa ntiziri hafi ya ruriya rwure aho ziri hafi rwose zaje niba ari ziriya nsanzwe mbona hariya niba ziroboneye muri ziriya nta kibazo ni indobanure nziza zigeze rwose ndabizi neza ko bari buzishime nasabaga umuziritsi wacu ko yafasha kubashimira igikorwa cyiza mudukoreye kiba tukanahinga intoki n'ibindi byose abapfundo se kandi noneho we ubundi dushimire ukaduha uyu nguyu turahana ntacyo amashyi menshi cyane dutange ikizatuma inka zishisha ikibumbiro kuzidahirira rwose ntabwo ari ibyo gusa twazanye n'isuka
yo guhinga ubwatsi neza tracteur nzo tsige dukoresha inanga nazo rero mbere yagufite zirakomeye cyane ayo mbese ayo ni tracteur ni machine za machine rwose ukoresha muri ya farm ya ntarange hanyuma niki n'ikintu cyo kuzipomerera ikibumbe Nicyo twakizanye nk'iyacu rwose zacu natwe namwe ntizitwa n'ungoma zifite ikibumbiro ndetse n'abakobwa bose nuko rero dufite n'igikoresho cyo kwahira ubwatsi cyitwa najo ariko yajya kutwigisha ko ntabwo tudasanzwe tuzikoresha amashyi menshi cyane ntabwo twari tubizi ari byiza maze rero weze turakoze cyane turishimye ugende wicare hariya mu mwanya ariko ndagira ngo wenda izi nkwano dushobora no kuzigusubiza uranugire ngo turamutse dusanze nk'ubwo wisabira urabona imvi zimaze kuba ngira ngo wenda dushobora no kwisubiraho tukazigusubiza nagira ngo wigeze kutubwira ngo urasabira ngo umwana ngo bakinnye ngira ngo hashize igihe kinini ariko ubu ngubu ngira ngo ntakiri umwana wenda wamaze kuba umusore ubungubu rwose yarakuze agiye gutambukana umucyo mu kanya uko tumubonye byarushaho gushimangira ziriya mwana cyangwa se bishobora no gutuma tuzi gusubiza mbese dusanze ari umwana nk'uko wabivugaga bageze aho ibyo asubije atambuka mu mucyo itore aze aramutse yongeye ko yitwa kayitani ni umusore w'intara w'intore utambuka rwose abaramutse atambuka bamushimira umushimire cyane gushimira n'abasaza b'ijambo ryiza ubaha amashyi menshi cyane ntabwo ntawabimenya ntaza kure wibaza barakuze ko banyu baba bashimira ko bambaye abakozi nagira ngo arisite na ba bana ubwo muduhaye biroroshye uri hafi hariya tuba tumureba hanyuma dutaramira n'umuntu ubundi reka twe tunicarire buryo abasaza bamaze kumva ibintu bigenda bisa neza agize ati ni intarumbiko seze wategereje nawe ni seze twakomereza imishyikirano murakoze cyane umukobwa wacu mwatwemereye umugeni mwatwemereye nawe atambukanye mu cy'akazi agatuza akadusuhuza n'umusore ese ko numvise rero mutagatifu akwereka ko ngo wamunyuzeho abikavuga azi n'aha ngaha bagize ngo biri bugorane ntabwo bigorana rwose bitambaze niba yamuzanye baturebere
amatsiko biraje Ubaha amashyi menshi cyane Amashyi menshi Ati ngora gukireta y'ubutware ngo mwekubire Amashyi menshi cyane Amashyi Amweguriye ubutware bwe niwe ugiye n'ubufano mukunzi naguteguriye Ndababwira sigomba ngo muhibere ndaharuzi Ati uhayimana naguteguriye Burya tireka nanjye mukunzi narakuzirikanye Na wamuhayimana mubaha amashyi menshi cyane cyane Ati ese mukunzi nituze kwizimba dore dufite n'ababyeyi kandi nabo baratureze ati reka mujyane kwa sokwe mwere ku muryango muzanyemo baratambutse mu ntambwe za gitondo usuhuze warandereye ati murungu wanjye uyu mwari uzanye twari tumukeneye azajya atubera ku rugo amashyi menshi cyane aha umukecuru wamurebera umuhungu impano nziza cyane n'agasekere gukunda biraryoha koko ati wa mubyeyi we nakunga iki ati mubyeyi data nkuzaniye umukazana reka akurinde izuba amashyi menshi cyane ati muzehe wararumanye uranderera ntukicwe n'izuba amuhaye ndetse n'inkoni azicumba amaze kuba nyarusaza ati reka nawe kama ayo muryango usuhuze waba ufite kumusuhuza kandi akwegukanye se amashyi menshi cyane ati n'ukuri biracyangwa ngo murebe cyane ati tuzamuke mujyane mu muryango wameze abagana gutya aba rwose mwambariye ari kubanza mutararetse rwose uburyo yambaye nk'aha amashyi menshi cyane ati mbega muraho ati Nima mwereke nanjye data wanyibarutse mwereke uwangeze abangana gutya nkwizihiye ese mbere mubibona bari n'umutuzo mwinshi kandi bakora ibikorwa byabo neza ati umusaza akabando azicumba urakoze mubyeyi warandereye mubaha amashyi menshi cyane ngwino mwereke mama wanyuze nawe dore uzaniye umukwe nawe arabyishimiye aramushuhuje cyane nabibabwira ko njye ndabiruzi amuhaye impano nziza cyane ikwiriye kwishimirwa cyane amashyi amashyi menshi cyane ati batazagira ngo ni kurumbarirano ibintu birashimishije ku buryo n'abantu bafite za karasharagi bari gufotora kandi nta parezi igira birashimishije ibintu birakurenga ukaba uri kubyifatamo ugafotora naho bikora hari amafoto uri gufata ariko kubera ibyishimo ukabikora ati mukuru uzi ko ushobora kujyana mu cyicaro